Utakwiye kuba umisingani Monday to Friday saa 8 n'igice twa twinjiye ikibuga saa 9 kugeza saa 10:45. Uyu munsi twabahitiyemo itorero rya mbere kandi dusigasire indangagaciro z'umuco nyarwanda ubundi rero kuno babyina ikinyarwanda baririmba ikinyarwanda. Niba dukurikiye enjoyinga aba bantu babita inganzo ngari, reka tubakire muri ubu buryo. Rimwe kabiri gatatu twagiye Yeah.
simu yango ndashaka uzabigaragaze hano imbere na cyururururu ye mushiraho ntanga mashi shiraho nawe ni buri mu rugo ndibaza wenjoyinze ireka tuhite introduction muya bite shu ira vibe urayibonye se wa mukubiti akantu akigaragaza wa mukubiti akantu uko kakinjira akinjira mu ngamba tujene mu muhakana kwandikira kuri WhatsApp ohereza emoji z'umuriro gusa nta kindi kintu dushaka tushaka fire buryo bira bintu we na chiki mukoze ni wowe bitwigishije oya bira bita gute mukoze bwanyu ntago tubizi pe tuguye munka tuguye munka wow inganzo ngari turabishimiye cyane muri studio za isibo no kuri kw'Imana mbere na mbere murakeye murasa neza ibyo mukora murabizi mufite uburambe mara nakomeye mu kazi so turahera umwe umwe agende yivuga kugira ngo inganzo ngari ni benshi ariko harabahagarariye abandi ubu ngubu abo turi kumwe ni bande rero turahera ha nitwa Nahimana Serge ariko izina ry'ubutore ndakamasaka maboko akamasaka maboko uravana nanyu mpa iry'ubutore abandi umutoza mukuru inganzo ngari wow urakoze cyane itwa Nkurunziza Atanazi nkaba ndi umuririmbyi mu itorero inganzo ngari nkaba ndi umutoza w'abaririmbyi b'itorero inganzo ngari murakoze cyane uzi kuririmba ni ukuri kw'Imana murakoze cyane inyamurasa niba kwikobe nk'ingora bahizi rugina rwa kirenga na nyakagari ka kibirizi yararuceruka urwo mu bakembe kabindi bore ngaba rukinga mubiri rusimbi rw'umusere rusingiza umugabo mu ntanga muganzanyo n'ubusi ndagahinyuka nitwa Murangira Jean abandi umuririmbyi w'inganzo ngari kandi turataramo bitindi turataramo abye si gitangaza ndabakunda nka buri cyumba nka ndabakunda nka buraho ndukwiheza amaso honza kanzenga mu maso ngashimira Imana yabangabiye
nanjye nitwa Mukamurisa Beata ndo muririmbyikazi mu nganzo ngari uririmba neza pe pe murakoze cyane amazina yanjye ni Ndahiro Patrick nanjye nkaba indatwa mu bahungu rudakangwa ni mwindi mikota naryavuze ndi ngotanya amarere nanjye ndu mutoza wungirije mu nganzo ngari murakoze cyane murakoze pe wabyinishije mu yango wacu so muramujyanye muramudutwaye egereza ho mikro ubabwire nanjye nitwa Amahirwe Sandra nkabandi umuterambabazi inganzo ngari abakobwa twitwa abaterambabazi abakobwa bitwa abaterambabazi yego so muyango rero turamwakire mu baterambabazi so ndasuza abaterambabazi bose badukurikiye wanagara okay namwe yango muterambabazi turabishimiye no kuri kw'Imana uyu muvuzi wacu w'ingoma rero ndi rubungurume n'ingabo ndo umwanganje ndo wariboye nda n'umugongo ndo umukuru inshoza mpego ndo wambaye inzobe munda nitwa Nirora Ive nkaba ndi umukaraza mu nganzo ngari urakoze cyane nabivuze nabi urabona ukuntu isi nkosora mu cyahenge ntavuze ngo uri umuvuzi w'ingoma kandi yitwa umukaraza miss kutarumbwiye kweli ko mbyishe ahubwo twagize imana ntiwavuze producer kandi koko so ni byiza cyane kubakira uyu munsi muri hano muri studio za Zesibo hari abanyarwanda benshi cyane babakurikiye hari abakunzi ba gakondo hari abakunzi b'imbyino hari abakunzi bo kuririmba ubwo ndeta mpera kuri Serge inganzo ngari mu mazi imyaka ingahe si mikeya kuko ndabizi ko abantu n'amahanga yarabamenye ubu sofa mu mazi nk'igihe kingana gute muhari tumaze imyaka 17 nibambaze neza twatangiye mu 2006 duhura ari abantu batandukanye urubyiruko rutandukanye abantu bafite impano zitandukanye kugira ngo duhure nyine tuzamure umuco nyarwanda ko twarabikundaga cyane ariko mubona ko bigeze ku rwego rw'izungu biraryoshye pe kugeza ubwo icyo cyaduhuje kugezana n'ubu ngubu tukaba duharanira iterambere ryabo ugereranyije ibyo byose mufitemo ibisata byinshi reka mvuge gutyo harimo abakaraza harimo abaririmbyi harimo harya abakobwa babita ngo abaterambabazi abakobwa n'abaterambabazi ruvu uyu munsi abahungu ni ndende indende ndigize okay tricky wa ndende rero barata ubu umubare w'abantu bose bagize inganzo ngari ni bangahe dufite abantu ubu ngubu ijana ba baba bakora bihoraho ariko tugira n'abandi ko abantu bagenda bakura ko abantu bagenda bagira inshingano zitandukanye ashobora kuba adakora buri munsi ariko n'undi ari inganzo aho tumwitabaje akaboneka meze neza cyane abantu ijana bwo kuba managing ntago biba bikora kugira aho bandi rwose turagira nko muri 300 ntago biba byoroshye ntago biba byoroshye rekritema hari nk'ubundi iyo nk'iyo mushaka kongeramo umuntu cyangwa abandi bahabyinye ibyo byose mugira utyo mukongera cyangwa akabaho no kubahagabanyuka mugendera kuki twakira buri muntu wari wese namwe rwose turabakiriye buse wese araza tukamwigisha tukamuhumenye dufite cyangwa se ufite ubumenyi nawe akabuzana tukabwogera mu bwacu ubu nkanje n'uyu mu DJ wanje wabonye ko misi yo byibuze yaduhagarariye neza ubu dufite uruvugiro ubu nkatwe tutazi niba dufite agacumu kamwe ariko mwacunze mugwa mu nka byonyine ngo mutageze kure ni byiza cyane hanyuma mugeze ku rwego rwo kuba mwategura ibitaramo si ubwa mbere si n'ubwa kabiri si n'ubwa nyuma ariko hari akabazo kamwe nashaka kubabaza kubera icyo andi matorero aza akamara igihe runaka akagwa hari menshi wenda mwe mu munazi kundusha atagira garanti riza rikamara igihe runaka rikamanuka inganzo ngari ni irihe banga riryihisha inyuma yo gukomera no kumara igihe n'uburambe ubundi inganzo ngari birenga kubitorero bikaba umuryango turi abantu baba hamwe bafatanya muri byose abantu bakundana naho bya bintu ntabwo mu by'ukuri ntabwo ari ibintu dukora nk'abashaka gusa uburyo buri bufatika bw'amafaranga ariko mu by'ukuri ni ibintu dukora bivuye ku mutima ni ibintu dukunda tukabikorana ubushake
hanyuma tukumva ikindi kintu turangwa n'urukundo mukanya ndamusaba adushyireho indirimbo ituranga turiki wari wose ibyo bintu byose reka uyu muvandimwe wabanza yikiriyo ingana nzonga nari twese abana mu Rwanda twese nishaka nutwari ubudahangarwa ubw'umuco nyarwanda turi ntarama na guhiga iyi niyo ndirimbo yubahiriza inganzo ngari ubu bose barayizi n'abari kutureba bataje hano badukurikira kuri televiziyo bari bari ubu bari barimo ndetse mwazayitwigishije twese twese twazaturirimba kuri mbishima amagambo meza muzabikora mwoya nta kibazo ubaze umukobwa mwiza mwegeranye okay nago nakibuye umutera mbabaze by the way namukunze Ego wari watinze kubivuga ariko data nshaka kukubaza mu muhe micro ubwo uravuga mu izina ryawe n'abandi bakobwa wenda mu byinana niya challenge mukunda kugira cyane wenda mu myitozo wenda se aho mwagiye donc muri rusange nakoze challenge mu myitozo yo ndumva ntayo kuko iyo ufite ubushake ugashyiraho n'umwete urabishobora waza utabizi neza ko twese tuba twaje kwiga nta muntu ujye ubimenya ngo aminuze twese tuba twaje kwiga buri munsi turiga so iyo ufite ubushake ukabishyiraho umutima ndumva nta challenge wagira ahubwo challenge wenda yaba mu miryango ko hari nk'igihe tuba dufite ama event twagiye kubyinamo mu ntara se cyangwa ibindi birori byabaye bikarangira bwije hari igihe umubyeyi atabyakira ko uri umukobwa utashye bitinze se niho wari uri n'iki ndumva iyo ariyo challenge nk'abakobwa dukunda guhura nayo ariko ababyeyi nifuza no kongera kubibasaba kugira ngo barusheho kubyumva ko ni umuco ni siporo kandi uhakura n'amafaranga mbese ni akazi nanjye leta nibariza rata umuniga indende uri indende intore ndende umaze igihe kingana gute muri ibi bintu maze imyaka 12 ukora aka kazi yego byiza cyane kabisa ndashaka ubwire abandi bajene badukurikiye uyu munsi batari mu bintu byiza kandi bakabaye kuba bakoresha nk'impano yabo wenda no gutashira kuba kubyina cyane cyane ariko reka dufate kubyina wenda nta kibazo wabagira ihe nama okay murakoze abajene bagenzi banjye ndacyari umujene nabudaje nababwira ngo ibintu bazabikore kubyina ni umuco mwiza ni umuco wacu nk'abanyarwanda kandi cya kabiri ubu noneho ni akazi ubu ni akazi kuko nkanjye ku giti cyanjye ari ahantu henshi maje kugera nari kugera iyo nabibamo bino bintu nabyinjijemo nazi ko bishobora kungeza ahantu nzi ko ari ukubyina gusa mbyinjijwemo n'umushuti wanjye arambwira ati ngwino nkwereka ibintu kuko mbere nabyinaga moderne zino zacu ndahindura nanjye ni nabyo nabyinye igihe kinini moderne nza guhindura njya muri traditionnel ariko maje kuyijyamo byatangiye kundunga n'ababyeyi banjye barayibona babona ko hari change iri kuba kuri njyewe bitewe n'ibi bintu nashishikariza urubyiruko rugenzi rwanjye kuza kubimenya kubyiga be kubisuzugura be kumva ko ahari moda turi mu isi ya moderne cyane ya modern ikintu kiri moderne icyo abantu benshi urubyiruko rukunda
ariko baze noneho bige n'umuco nyarwanda bige guhamiriza babimenye kuko ejo nejo bundi umunyamahanga azaza mu Rwanda akeneye kumenya ngo abanyarwanda nibande urubyiruko n'urwa mbere rwakwiye gufata izo mbaraga zo kuza kwiga ibi bintu byo kubyina rero nabashishikariza ko bagomba kuza turigisha tugira ama classes y'abantu bashaka kwiga kubyina baza rwose twabigisha imiryango irafunguye ndahari cyane uhereye kuri we cyane tricky manika na kuko turahindura akazi n'ukuri muyaho manika nibacho kuba nagwa munka n'ibindi turabifatanye turabifatanye ntago byavanga ngo umuntu abicanga oya ego oya kandi kazi n'ajoro bifatanye eh ibi bintu ni byiza ku rwego mudashaka kumva nterereza mugenzi wanje mikro wari watubwiye ko witwa nde harya nitwa Mukamurisa Beata ndo muririmbyi uri muri be wari wajya mu ndege ntabwo ari mwese kabiri si gatatu n'inshuro nyinshi uri mu ngano gato zana passport yawe ntakashirimo MC shiki zana passport wawe yawe ko wewe mu bushinwa rero egorata be urumva ni byiza wagiye mu ndege kubera kuri umuririmbyi nagiye mu ndege kubera kuririmba ntabwo nagize amahirwe wenda yo kwiga cyane ngo mbe narajyanwe n'ubundi buhanga najyanwe no kuririmba umuco nyarwanda kuko naryo ni ishuri rihambaye kandi ni n'impano ikomeye ni cye gihugu wagiyemo ukarya ibiryo bikakunanira nagiye muri Singapore niho twari ibintu bitugoye ariko nyine kubibamo wari iki muri Singapore muri Singapore nyine basana gutundu tw'utunyamaswa two mu mazi abanyarwanda tutamenyereye kurya ukabona wenda ni nk'utushoroga cyangwa se utundi tuntu ukabona wabishobora inzara irakwica utahira washoboraga kurobanura n'uwo mugati basa akaba ari buryo ukirira nk'akagati rwose nibwo njya mbwira Muyango na Tricky ngo iyo uriyemo nizukuze hari igihe bitagenda neza so ako kantu agaciyemo ariko uri umuririmbyi mwiza cyane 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 ikintu tugiye gukora tugiye gufata tara imwe mbere yuko tujya ku gitaramo bano bantu baje kubatumira yemwe baje kubabwira ko babafitiye igitaramo turi buganireho mu kanya gatoya mbere yuko tubanza tukajya mu wundi mudiho umwe mugiye kutubanza mu ducishirizaho akaririmbo kamwe ariko ndashaka buri wese abanzigaragaza turahera kuri uyu nguyu uturirimbira akantu gato gatanduka n'abantu mubyinana batazi kuzi kuririmba gatekereze tungura ku buryo n'abantu mubyinana cyangwa muhorana ntago bari bazi ko ako kantu wakaririmba yamuremye nk'ukwisha nkaka yamutatse urukundo more rwutatse ibyiza mu nkuzo w'ababyeyi teta suteye imbabazi ngwino ingingo nziza wankaramuka nkanyimana mbese mwiza waba nkagukunda unkuzuye ishyanka nihenerwe nsanganze utenkeye ubwunkuzu yayirwo fina wawe ukwifitiye nk'iteka rusanganwe sanganiwe ngwino ingingo nziza hirwe ry'abankagukunda mbese humure rya ntahutaha tawa ryuzunkuyitumuze mbe nk'impinga itanaye imundu ngwino tumare irungu w'inkizi y'abanyabyeyi umutesi ntukarire
ndakwiyorengeza shenge kabaye chakaz ndemeye ndemeye pe kabaye kabisa reka dukurikize ya munyu mwese imwe kugira ngo tuhazemo n'imbyino mugiye kuduha imwe muririmba kugira abana byine ubundi tugaruke turangira abantu ese tari cyenye bihagaze bite imyitegura igeze ni mukara gatoyi umukaraza kora mu nganzo Rwanda Rwanda tuhubyaye nyihinge itwegamyeho ishema ryawe nirinyuka Rwanda rwirwa rutinwa ibyo kuri rwose ziruhanira zirurwanira ngumuco wacu udateze umwuka irwanda rwatubyaye Itwegamyeho ishema ryawe nirinyuka Rwanda rw'intwaro y'ubukombe Iwihiba irutintwari iby'ukuri rwose ziruharanira kamande zirurwanira ngumuco wacu udateze umwuka irwanda rwatubyaye nyingi twegamyeho ishema ryawe nirinyuka Rwanda rw'intwaro y'ubukombe inyamamare y'igitego yatijanana yatubereye urugero bavuga imyato none Rwanda uratenga amahaye intore zirusha intambwe shenge yo kabaho murabibona hore yarutana zugiza n'amahanga yaduhiga Rwanda rwatubyaye nyingi itwegamyeho ishema ryawe nirinyuka Rwanda rw'intwaro y'ubukombe Rwanda rw'intwari ubaye ubukombe ha hangaha indirimbo ko tutazasoba mugani ko tutabyinye ako kubyina ako kubyina iyo ni yawe iyo ni yawe iyo nge mwaririmbye niwe wabyinye eyo aha reka tubyinemo ubundi tugaruke nta bona mwabize icyuya nago nza ndashaka indi nimwe ubundi tuze turangira abantu kutari kinyiko nibizaba bihagaze sibyo okay
ikosa rya mbere nakoze nago nabyinye ndi guseka kandi mu kinyarwanda babyina baseka miss kutambwiye kwese kutambwiye abandi ikibazo abandi baraza kugufasha gusubiza ikibazo abantu benshi bibwira ko gakondo ari yabakuze kumva ko kujya mu gitaramo cya gakondo ah nibyo abantu bakuze ndashaka mutumira abajene bazaze nabo bumve ko hari uruhare rwabo rugomba kugaragara mu bijyanye n'umuco nyarwanda cyangwa muri gakondo umwe umujene ni uri budusubirize kugira ngo okay murakoze abajene bumve ko iki gitaramo kirabareba iki gitaramo kirabareba kuko ni uburyo bwiza bwo kubona umuco wacu nkuko bajya kureba amafilme yandi nkuko bareba izi ndirimbo bazaze bareba umugara bareba icumu barenga bareba amayugi babimenye bareba inyindi bareba ibitako bareba byose hazaba hari ingoma umuco wose bara masuka barebe ikibindi bamenye byari byo niyo mpamvu igomba gutuma abantu ntahabura rero eh hari ibintu byinshi cyane turi kubatekereza umugara si wa wundi bakubita numwe bazamura gutye nkuyu nguyu eh wowe bende gitakeneye wundi rero banje ndinare arutundi tuno aruvuze inyindi inyindi nizihe inyindi ni imeze n'umwambaro w'abahungu bambara mu butore wabambaraga iyo wajyaga ku rugamba iyo witwaraga neza baguhembaga iyo nyindi nk'umwambaro ugaragaza ko uri ingabo koko bigaragaza ingabo guys dufite byinshi byo kwiga byo kugira muri iki gitaramo dufite byinshi byo kumenya ehwana ntihazagira ucikwa cyangwa ngo amisinge umuntu ashaka kubakurikira ku mbuga nkoranyambaga zanyu wenda tugenda tugana ku musozo umuntu yaba following hehe kugira ngo umuntu akomeza kurikirane ibikorwa byanyu konti zacu zose ni inganzo ngari Instagram Twitter na YouTube hose ni inganzo ngari muya website inganzo ngari .rw muyanga mfasha ndebere kuri telefone y'ama message eske nta butumwa bw'inganzo ngari buhari wenda tubikurikirane tubigendane bo neza kuko aba bantu banshimishije pe hello muyaji mapuji chugiji umeze mute ni Olga Merere Gikondo ndabakunda inganzo ngari irasa neza cyane nibaduhe show cha kabisa yavuze ngo hey ndabakunda cyane hano hari umuntu wavuze yababajije ngo mwitoreza he twitoreza Kicukiro ku Gasaro International School. No ariko yabajije ngo kujya mu nganzo ngari bisaba iki? Uko ngo nawe arifuza kuba mu batera mbabazi. Ni umutera mbabazi se nawe? Ni karibu cyane abantu baraza tukabigisha rwose. Waba ubizi gake, waba ubizi cyane baraza tukabigisha. Si mure gutangira arishyura cyangwa gusaraza kubapfa kuba afite impano cyane. Ntabwo yishyura. Twigisha ku buntu, ni ishuri ry'ubuntu. Je nokuri. Sabantu murabakwizaye. Ko mugiye gutanga nimero hano. Mugiye gutanga nimero bazababonaho. Nta kibazo rwose. Kuri ziriya mbuga nimero ziriho. Okay. Ati salama bashu inganzo ngari ndayemera cyane baturirimbire indirimbo yabo yitwa Rwanda rwatubyaye. Pascal aherereye Kayonza. Pascal nizere ko nyine ubwo. Pascal uri Kayonza. Ese byumva. abandi bagiye bohereza amavideo yanyu muri kubyina. Bafasha amavideo hano kandi. Bafasha amavideo. Which is good. Ariko muzanagaruke no kuri kw'Imana. Tuzagaruka. Mujye muza mwihera abanyarwanda twiga umuco tumenye byinshi. Ingoma yitwa ngo iki? Ijembe. Ijembe. Ni jembe. Akinga ikera ntabwo bayikubitaga. Ubundi iyi si yacu. Ariko umuco urakura. Urumva iki gituza ifite. Ingoma zacu ntabwo kirimo neza icyo twingaraba cyenda gusa ni ingiye ariko uyu urebye burya imico nyafurika ijya kwegerana ibikoresho gakondo dukoresha niyo mpamvu byari binshanze ko iyi ntabwo nari nyimenyereye nari nyimenyereye za zindi zindi iza yunganira ziriya n'ubundi byose biduha umudiho umwe
So mwakoze cyane reka tubashimire hanyuma tubarekura na sinzi icyo wabwira abakunzi ba binjyana gakondo cyangwa ba gakondo yacu n'abakunzi b'inganzo ngari muri rusange no kubatumira no kubashishikariza kwitabira igitaramo dufite igitaramo kandi rwose ni cyiza kirateguye gifite ubutumwa bwiza gifite amateka meza harimo inyigisho zikomeye murakoze murakoze pe ndumva byari ibyo hanyuma ngo turasoza n'umudiho wanyu mu gusoza muri tayari tugende ha kanyuma imirangoma imirangoma yamamagara nk'abana nkayitaba nk'abagabo ha ye ye Yeah.